Ye, bimeze bite rero? Mu kanya gato dutangira agasizone gashya, nyuma y'uko abana b'abakobwa batubwira bati wa mugabo Alicia ndetse na Germaine ntituri kumva, aracyari bingo sha. Okay. Inshuti magara shwida inkuru yawe mbikimikwa amaso yawe akaraba akarabira kurira ijwi ryawe rigahera rigaherera gutaka ahinda zibamba zijyana. Abantu bakunze Rishitoni ariyo urudodo, mbese ziriya filimi ziba zimereye kuriya, ntimucikwe n'ingi tugiye gutangira. Bayise Only You. Ako murabyumva, bibutsa ko abatumiye byose kugeraho turacyari Bingo Entertainment, kandi mbibutsa ko izi filimi zisohoka buri munsi unyuze kuri website yacu ariyo w3.kwiperu.com. Usabwa iki rero? Usabwa kwishyura ifatabuguzi ry'amafaranga 1200 ku cyumweru ndetse n'3600 ku kwezi, ubundi tugatangirira kwirira show. Cyangwa ukanatwandikira kuri WhatsApp yacu 0787 74 31 37. Nabonye ubwugamo butagira iherezo, najya wema na rimwe guseguza ubuntu bwe, n'ayamarira atigeze ahanagurwa n'ababyeyi yo yakamishije mu munota utarenze umwe anyita mururira. Yareka noneho tugire twitangire episode ya mbere. Iya, kuno zitangira rero urumva noneho zigakorwa na Bingo. Kineneko ubwo yahise asohoka mu rusengero, inzira ihita yerekera mu rugo. Ihita yerekera mu rugo. Abonye mu rugo sha hari ibara nikundira, ibara ry'ubururu. Urabona uru rugo ukuntu rusa neza. Ubundi ngo dukunda kwiyumvira. Tujye gucuranga. Tujye gucuranga bugiye muzehe na mukecuru akaba nyirakuru w'uyu mwana, ubwo ni ashobora kuba ari nyirabukwe w'uyu mudamu. Mama wa Suhani ngo ntaba ahari. Nizo ntare dutunze mu nzu, ubwo umwe ni intare undi akaba intarekazi. Ndetse niba iyo bahari bavuga gakeya bongorera urumva atari ikibazo, ariko icyiza ngiye filimi zanjye zivugira hejuru. Bisaba ngo ufite ibikoresho bikora neza mu nzu iwawe. None mwagiye mureka nkavugira hejuru, Imana iba yampaye imbaraga zo kuvuga, kandi ko munagura ifatabuguzi nta nzara ubundi muri Bingo Entertainment. Si nk'ibyo se? Bakomeza kubyina imisego batera hejuru, ni igihe cyo kwishima ariko wana si ibyo? Ako kamuganga cyangwa enjeniyeri, mu bwonko bwawe bugomba kuba bukora neza cyane rwose papa. Kumbi umupapa uri hano arifuza ko umwana w'umuhungu afite ariwe ashaka ko ariwe uzaba umuganga cyangwa enjeniyeri. Niyo mpamvu bari kumubwira ati niko sha ubundi wariye ibiki, wariye bya biryo by'abanebwe, bya biryo by'abakobwa b'abanebwe b'i Kigali, za noodles na za baga. Ati wapi rero pe yacu 0787 74 31 37, ubundi tugwe episode kuri episode, cyangwa udashaka no kujya muri stress za website niko ngo bajye bambwira, kandi website yacu nta stress igira. Ehehe, nanjye na segonderi abanyeshuri nabo bamaze igihe aho ngaho. Aba aribo bajya kuntangiza kaminuza, aho umenya batazi n'aho nayigiye cyangwa niba narize. Ababyeyi baba bashyigikiye abana babo cyane. Welcome to Africa. Ubundi iyo niyo Afurika yacu, urabyimenyera. Mu myaka 6 ya segonderi bansuyemo rimwe ku ishuri, urumva? Kaminuza aho na ghetto nabagamo nta nubwo bayizi. Ariko ubwo niyo umwana ataturuka aho ngaho aba ikirara we. Ariko ikirara cyatabawe na Yesu, kikakira agakiza. Naba n'ibyo ngibyo, wenda iryo herezo rirahari. Wowe se kuri aho ngaho ureba filime gusa, nirirwa nkubwira ibintu by'agakiza ukavuga atari ku bundi, ubwo buturage ubuzana muri filime ni ubuturage nyabaki? Ubwo urahaze? Ndahaze nyine, maze amahoro ama. Yesu yageze aha ngaha, kaminuza itandukanye n'ibyo yari asanzwe amenyereye. Hano abana baba bisanzuye, bari independent, buri wese akora icyo ashaka, buri wese ari muri activities zitandukanye. Apana ahandi yize mu bigo nyine by'abakobwa gusa, bitari mixed, harya niko babyita, ibintu nyine nk'ibyo ngibyo bitari mélange. Sasa barakwereka hano hari n'ahantu hari ikibuga cya football, hari umukino ugiye kuhabera. Kipe ebyiri zo zigiye guhangana. तो buckle up guys, आज graphic era medical college के इस inter college. Uyu munsi rero harasa kuba match ihuza ama college, turaza kugira umukino utangaje. Uruhande rumwe dufite team Legend, indi team ni team Victory, nizo zigiye guhangana. Imbere yanyu rero dufite kapitene wa team Legend ariwe witwa Anchi. Uwo nguwo uwo niwe kapiteni, yitwa Anchi. Akinira ikipe yitwa team Legend. Niyo kapiteni cyane. Tujye kuzana uyu musikuri ahanga winenetse. Ehehe, suri hano. Ehehe, urebe. Ehehe, nga fatiye umukobwa ushaka kumufatirana, tugende muko, tugende niko. Ngo urashaka kumutubiza, usha uramutubiza, ubundi tuziranye he? Tuziranye he we? Ngwino njya kukuregera inshuti yawe, urashaka kumfatirana. Ubundi abahungu bameze nk'aba ngaba bari royo ku basheri babo turi bakeya, ntabwo bashaka ko bamufatirana. Hari uwo yahaye isezerano, tugende nkuregere besto wawe. Mwigira ngo muraba besto w'abandi, kumba ari ukwirirwa mutwara abagabo b'abandi gusa. Tugende. Hari ugiye ngo kumpe iki? Wari ugiye kumpe iki? Ariko wagiye ureka muko. Ehehe, tugende ubibwire besto wawe rero, tugende musobanurire neza. Tugire twisoreze aha ngaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite? Ifatabuguzi muraryishyura cyangwa?